Namitsu. Nshuti muteza amatwi Radio Rwanda namwe bakunzi b'ikinamico mwiriweho. Uyu mugoroba itorero ndamutsa rya RBA ryabategura igice cya mbere cy'umukino witwa Twasaga n'abamarayika batatu. Wanditswe na Kubwimana Seraphine unononsorwa n'indamutsa. Ubundi nshuti nabwiwe n'abakuru nimwe bita inshuti nyashuti ikakubera imfura mwasangira ntigucure waterwa ikagutabara wayibitse ibanga ntikuvemo. Kandi yabavuze marayika numva udahemuka akaba atahemukira undi wari we wese nkanzwe mugenzi we basa. Ariko kuri ubu mbona byinshi mw'abantu mwe nageze ubwo mbona inshuti gito imwe wizera ikagutenguha ikagerwa ikugambanira. Nimukurikira umukino. Asumu urimo biki ko mbona witegereza izo mpapuro udakuraho amaso? Ewa deko ubu byanyabiye muho. Ni ibiki byakubiye mwana wa mama? Akira nawe isomere. Akira rwose koko. Wow! Urankanze mbega ibintu byiza ariko mana wumva gusenga koko. Ndabona wishimye. Ndishimye nyine. Ubu se kuki utishimye Asumu? Mbega umwana mwiza ukugiriye neza ndamukunze pe. Ubu se kuva yakoreza ubutumwa wamuvugishije we wamushimiye se ahubwo? Sinamuvugishije kuko sindafata icyemezo ngo iyo baruwa yantikunze imitima pe. Umva muhamagara umushimire kandi umubwire ko witeguye kuza rwose kandi ko mu minsi mike uzaza gutangira ako kazi. Mubwire ko nzajyayo kandi numva bitandi mu muhu. Ariko wasaze cyangwa ndi muzima? Ariko imboga zibona abana koko. Kuki atari ngiye ubone ako kazi ko mu mujyi koko ngo nigireyo? Umva mbese maze se twese twasiga papa akitabwaho nanda wa mukobwa. Ntabwo twamusiga ubwo nagenda ugasigara kuko ari wowe mbona utagashaka. Muhu urabizi nari nakoze ikizamini cy'akazi ku biro by'umurenge wacu, sibyo? Ndabizi. Sindasubizwa. None se nubwo ushobora gusanga ari bya bindi bahora basubiza ko nabaye wa kabiri, urumva? Rwose tuyishime yagize neza pe. Yagize neza kumushakira akazi keza mu kigo cyase. Ariko ntaho nzajya. Ntaho nzajya. Asumuta mukuru wanjye mbabara utekereze neza. Ntekereze iki se? Ariko ubwo wasomye neza wa mukobwa we. Wabonye amafaranga umukozi ushinzwe imari y'abakozi muri kiriya kigo cyase watuyishimira hembwa? Wayabonye? Nayabonye kandi ni menshi pe. Ni menshi nyine. Ariko ariya ntiyankurura ngo nsige data ukeneye kwitabwa kubera indwara arwaye. Ntiyankurura ngo nsige murumuna wanjye. Ntiyankurura ngo nsige umukunzi wanjye kubera umushahara utubutse, sibyo? Umva nubeshyire papa ntiyatuma witesha akazi keza ngo arashaka ko umugume iruhande. Papa si uyoboye igihe cyose umaze ushakisha akazi Asumu? Papa si we wenyine kandi urwaye diyabete muri iki gihugu, urumva? Ngewe murumuna wawe ndakwemerera rwose genda ukora akazi. Ndakwinginze kandi. Nezerwa muho. Nezerwa niwe wakwifuza kureka akazi keza nk'akariya Asumu? Umuho yibona ibaruwa nahamagaye Nezerwa ndayimwereka. Maze kuyisoma yandebye gusa azunguza umutwe. Azunguza umutwe? Mbona amarira amubonze mu maso ntiyagira icyo asubiza aragenda. Numva rero ko bitamushimishije kandi sinshaka kumubabaza, ni ukuri ndamukunda. Ariko nawe niba agukunda agomba kukumva, urumva? Sinifuza ko haza agatotsi mu rukundo rwacu. Nanjye simbyifuza. Umva muhamagara Asumu, muhamagare rwose mubiganireho. Ariko ntagutesha akazi keza nk'akariya ngo nashaka kujya mu mujyi. Arakubuza uwo mushahara se arawukugenera muri kariya kazi akora k'umumotari? Ngira ngo nkamwumva umuho. Yarihanganye cyane naragiye kwiga. Gukunda nari ino ndiyo byaramuvunnye pe. Ubusobanya ko mu mahanga noneho byagenda bitera. Umva urukundo rurihangana di agomba kukumva.
ariko se shyira mu gaciro guko neza ariko se kudashyira mu gaciro ariko urumva ubu se koko ni ugiye kubukubira n'umukunzi wawe muri iki gihugu cyangwa ku isi ariko ariko umujyu urabubarirwa wowe ntubuze gusa sha oyo kwa no gufuha no kuri nawe ari wowe wafuha ariko oya hari impamvu utagomba gufuha niyihe koko ruko ndayikubwira niyihe wangaragariza tekereza ariko umukobwa mbwira nitegereza igisubizo cy'ibizamini wakoze ku murenge wabona ubonye aka hafa kampakanira ngaragariza akakeneye ko mu mujyi iyo mpamvu ni mwe yonyine nshuti yanjye nta yindi nuko asa umutagukunda nanjye ariko ndamukunda okay niba umukunda rero mwizere umwumve umureke ajye gukora akazi yumva yishimiye kandi yizeye ko kazamufasha gutera imbere mu byo yifuza ariko rukundo impamvu asa umutambwira ugira ngo ni iyi uretse kuvuga ngo umushahara uratubutse ngo agiye gukorera ikigo gikomeye iryo akazakorana n'abantu batandukanye hakuru uburambe mu kazi kugira ngo hari indi mpamvu ifite ariko mana yo iyo mpamvu rero ukumva kwidafatika ifatika bwahe icyambere asa umuta nta kazi afite amaze igihe agashakisha urabizi neza rwose neze wibobangamira ndabigusabye rwose uriya mukobwa aragukunda pe ariko yakoze ibizamini mu murenge wacu natekereze bazamusubiza reka kwigira umwana ari gukuze kuba yarakoze ibizamini se bivuga ko yasinye amasezerano y'akazi yaba yarasinye se bwo da akabona ku kazi keza karuta ko yarafite ntiyagasezera akagenda ndumva umushyigikiye cyane ruko nezerwa nshuti yanjye nkugiriye inama rwose wareka kwitesha umutwe no kuwutesha umukunzi wawe nuko atari wowe biriho uriya mwana w'umukobwa aragukunda tekereza imyaka yose mumaranye yagusize no wahagaritse amashuri aragenda yiga yisumbuye ararangiza aragaruka aragusanga kandi aza akigukunda asuma utajya kwiga kaminuza aragaruka akigukunda ni gute koko utangira kumufuhira umubuza amahirwe yo kujya ku kazi keza yiboneye hari indi mpamvu ruko utambwiye se nyine iri kuri umva uwo mukobwa biganye wamurangiye akazi yakamurangiye mu kigo cya se none se ubwo ikibazo kiri icyangombwa si akazi tega amatwi nkubwire ruko se uwo mukobwa mufiteho ikibazo gikomeye ubwo ntuzi ko ibisaza by'ibinyamujyi by'ibikire bikunda abakobwa beza urumva koko se umuta wanjye ntazamubura ariko rwose nezerwa ndakwinyize rwose utazibeshya ngo ubibwire asa umuta kuko byamubabaza cyane none se urumva impungenge zanjye zidafite ishingiro umusaza ufite amafaranga ajejeta na nezerwa wirirwa anyanahembwa kuri moto urumva tuzahangana bigakunda koko rukundo ariko neze mbabarira umbwire nkubaze ikibazo nsubize ukunda asa umuta cyangwa uramuryarya ntega amatwi ngo usubize ruko ni wowe koko utinyutse kumbaza utyo asa umuta ndamukunda nakwemera gutanga n'ubuzima bwanjye kuko niba utarubize ubimenyerewe urukundo rero rurizera urumva uhindura uko wamukundaga kuko ushobora kuba utamukunda ahubwo wikunda urumva siko biri rwose ibyo ngibyo uribeshya none se reka nkubaze ubwo urumva wamukubakuba akakugumira iruhande kubera amarangamutima yawe kuko wowe neza utitaye ku yundi mwana kubera iki utamwumva iyo uri ahantu ushobora kuruhuka mwana wa niko tuyishiye karame ako kazi ba nyirako bagiye hehe wajya uruhuka mwana wanjye papa nabonaga izi ndabo zifashwe nabi rwose dore n'ibyatsi byo mu busitani ntibaheruka kubikata neza ubu niyemeje kubyikorera hanyuma nkabahembera iki se Celestine na Nyezamu barihe ntago aribo bakwiye kuba barimo gukora ako kazi bihorere papa bareke rwose nabibabwiye ko bitameze neza kandi bumvise izo ndabo za Marigarita rwose zinyibutsa nyoko yarazikundaga cyane kubipe ndabizi papa nanjye niyo mpamvu nanga kubona bazifashe nabi rwose ewe nawe ukunda indabo cyane nkawe rwose ariko papa ibiganiro bya mama reka tubireke ndabizi ubu dushobora kuva haturira umugore wanjye ntazamva mu mutwe tuyishime ariko rero papa nyine ntunyumve nabi ariko ni ukuri ukwiye kumenya ko atakiriho ariko uriho ntiwiyicira ubuzima mwana wa imyaka ibaye myinshi ibaye myinshi pe ndabyumva ibaye myinshi nyine ariko narakuze papa
warakoze nyine niyo mpamvu utangiye kumbwira utyo. Papa warakoze cyane uravunika. Ufite icyo wifuza cyose ariko hari urwo nkubona wigunze udafite uwo muganira wo mu rungano rwawe. Nkumva birambabaje. Tuyishime mwana wanjye. Nyoko twashakanye ndi umusore ari umukobwa dukundana. Ndakumva. Nimvuga gukundana ubyumve. Numva ariwe buzima bwanjye mu by'ukuri. Nuko agira rya saminda yawe turishima. Tugutegerezanye ibyishimo. Ariko ntiyakubonye mwana wa. Wabyihoreye ko masengi yabimbwiye koko papa. Nashaka kukubwira impamvu nta wundi muntu nakwinjiza mu buzima bwanjye. Ubwo nari ntegereje umubyeyi n'umwana banzaniye umwana. Nuko barambwira ngo umubyeyi afite umwuka muke. Ngo barimo baramufasha. Hashize akanya. Bambwiye inkuru amatwi yanjye azamo injereri. Papa ndakumva warababaye cyane. Sinigeze nifuza ko hari undi muntu nderera umwana. Na mushiki wanjye naramukwimye ndaguhamana. Ugize imyaka ibiri nazanye umugore aha ngaha mu rugo. Ariko namwirukanye atamaze n'amezi atatu. Kuko haragenda gurakana gakubagana. Nuko rimwe ugira utyo yirika iteremusi. Agukubita urushyi rwumvira mu bwonko. Umwanya naramubwiye ngo fata utwawe ikitwe cyawe cyose umvire mu rugo. Papa ubu narakuze nta wankubita. Nicyo gihe uzi ko warize ugahogora nanjye nkarira. Kuva ubwo narahiye ko nazashaka undi mugore. Kandi niko bimeze. Ibyo niko bimeze. None se papa, ubu koko nimara gushaka. Ntugire impungenge mwana wanjye, ntugire impungenge. Ahubwo. Wanyibagije icyo naje nshaka kukubaza. Papa nguteze amatwi. Niko ye. Karame. Mugenzi wawe wasabiye akazi azaza kugatangira ryari? Ko hari igenzura riteganyijwe gukorwa vuba kandi nyine rigomba gukorwa dufite umucungamari umaze kumenyera. Nihangana ndaje muhamagare papa. Rwose twari twavuganye ko azagatangira mu cyumweru tuzatangira ejo. Gusa umwumve nawe yagombaga kubanza kwisuganya akamenya uko asiga papa wumeze nkawe. Ariko nibe nawe yasigaranye abakobwa babiri. Nuko umubwira rero ntarenze kuwa gatatu ataraza. Kuko arakenewe ku kazi cyane. Ndamubwira. Ariko si umuhu. Umuhunza mwana wanjye. Karame papa. Aho nahereye numva uko manyamacupa ujujuje ya mumbere na mukuru wawe muri mu magi. Turaje papa. Uziko mwakwicisha umuntu cyaka mwabakobwa mwe. Twihanganire papa. Kuzima bwacu papa dukunda. Kuzima bwacu bana banje beza nishimira. None sa sumu karame. Kwataza. Inde sumu ho. Kosoye ni umwumva papa. Niba abakwe waje rero ngicupa ryanjye ndaje kurinywera mu cyumba. Ya kurinywera mu cyumba cyanjye rwose. Oya wihaguruka inkweru tuje papa. Umenye atakije. Ariko wowe namucuti wawe bite byanya sumuta mwana wanjye. Ubusanzwe nagiraga nti mu rukere ankumbura vugira kuri telefone usoko kujya kuyivugiraho hanze. Ari guseka wishimye. Muri iyi minsi yivugira utiri usoko ariko utishimye. Bite? Papa, urugira twumviriza. Simbumviriza ariko sinavuga ngo simbumva. Ubuse iyi nzu kumwireba uko umuntu yawe urakumva undi koko? Nanone. Bega papa, amafaranga ya mbere nzahembwa nzashyira parafo muri iyi nzu pe. Ubwo uzayishyiramo kugira ngo ntajya mbumva gusa. None. Ariko bwiza papa ukuri ubundi, uranga kumubwira ngo uzabwire nde wundi. Nanjye niyo mwana wanjye. Niba waragiye mu mihango bwa mbere ukabibwira papa, umusore wa mbere yakureshya ukabibwira papa, wakwandikiye akandi kukakereka papa, ni iki watinya kumubwira? Bana banjye se ko ari jye mwari mufite, mwari kubibwira nde wundi? Ikindi papa, watubereye umubyeyi mwiza pe. Ntitwari kugutinya twarakuze turi inshuti. Watubereye papa, utubera mama icyarimwe kandi nta kibazo twagiranye. Nta kundi byari kugenderega. Erega ntacyo ntinya kubwira papa umuho. Nuko ibyanjye nanezerwa uyu munsi ntawana uko mbivuga. Ntibyumvikana pe. Bimeze bite? Akimenya ko nabonye akazi mu mujyi yarandakariye cyane.
Nibyo. Ngo cyambere nagasebye ntamubwiye. Nibyo. Musobanura ko ntagasebye n'inshuti yanjye twiganye yakandangiye. Yego ko. Arongera ngo ubwo yakwizera ate ko ntamutaye mu cyaro ngo nzatwarwe n'umunyamugira. Numva. Ese nyine ashakira impamvu aho zitari kugira ngo mbuze kugenda. Kandi nanjye sinareka kujya mu kazi nta kandi mfite. Uranyumvira umuhungu w'umutesi di? Ko najyaga mbona uriya mwana ashyira mu gaciro se byamugendekeye bite? Sinzi ibyamuteye pe. Uyu munsi rero namuhamagaye ngira ngo amubwire aze kuzaba muri uyu mugoroba dusangire. Nyine mbasezere kuko nzagenda ejo. Ntiyanyitaba. Ndamwandikira ntiyansubiza. Ariko njye namuhamagara nyitaba. Hanyuma. Ntanabimubwira kandi ntiyamakaniye. Umutwari buhoro buri yarumva adatekanye kuko ugiye kureye. Nta wundi nta rwango rurimo da. Ariko iyi telefone si iyawe asuma? Kugira ngo se nari nanayumvise. Alo? Alo? Kutaje neza? Ndi hano ku irembo iwanyu usohoka tuvugane. Ugiye se utatubwiye asuma? Muri icyo gihe ndibyabakundana ntayemenya mwana wanjye. Buriya hari amasinde bashaka gucoca ntawumva. Ariko rwose nezerwa tubihirije umugoroba. Ego ko ubwo se turaganira wicaye ku ipikipiki koko mwiteguye kugenda? Ewe reka nyiveho ariko n'ubundi sintinda. Urakoze kuza neze. Nta kibazo. Nubwo utemeye kwinjira mu nzu iwacu ariko kuba uje nkaba nkubonye muri uyu mugoroba biranshimishije. Kukureka ngo ugende ntaje kukureba byananiye asuma. Byananiye pe. Ntushobora kumva agahinda mfite mu mutima wanjye neza. Nk'uko udashobora kumva ko mfite mu wanjye. Neze. Muteze amatwi. Ndabizi ko kujya kure yawe bikugoye. Ariko nanjye ntibinyorohe pe. Ariko ni amahitamo yawe. Ndabyemera ko nashoboraga kwanga ku kazi. Ariko kwicara inaha ntacyo mpakora. Nanze akazi. Nabambaze nabi sheri. Asumo. Wansize ino ugiye kwiga sinagira ikibazo. Ariko ubu sinzi impamvu umutima wanjye udatekanye kubera ahantu ugiye. Neze. Nezerwa. Ndakumva mukunzi. Niba ukeka ko nshobora kukubangikanya n'umuntu uwo ari we wese rwose tuza. Gira umutima utuje. Ndagukunda. Ngukunda wenyine. Ndu wawe narakwihebeye. Umutima wanjye narawuguhaye. Asumo. Suko ntekereza ko ushobora kumbangikanya. Ariko mfite ikintu kitamuhora umutima wanjye uko ntekereje urugendo rwawe. Niki? Kuva ejo kurya byananiye umugabo natanga ni mama. Ndajya gutamira nkumva afashwe n'ikiniga. Mana we. Ubu ntushonje sheri. Neze. Wambabariye ukaza mu nzu iwacu tugasangira. Ubu wiriwe utwara abagenzi kuri moto kuko utanariye. Sinshaka kwinjira mu nzu iwanyu. Ndashaka ko tugumana twenyine hano. Mbabarira basi mpamagara umuhoza kuzanira agafanta. Umva sumo. Iyo ushaka kunywa fanta mba nayiguriye. Niriwe nkorera amafaranga urabizi. Neze. Nkora iki ngo umutima wawe utuze? Ntacyo wakora sumo. Ntacyo wakora pe. Akazi rero ngenda akarekaho kugira ngo nkubure neza. Rwose ngiye guhamagara tuyishime mubwire bishakira. Oya. Oya sumo. Akazi uragakeneye. Nako turagakeneye. Oya wimbeke sheri. Uragira ngo ndemo umutima gusa. Asumo. Nimiye kuza hano kuko namaze kwakira kugomba kugenda. Kandi nkuko mikubwiye. Ako kazi turagakeneye kugira ngo twiyubake. Mama yagurishije umurima. Angurira moto ngo nkore ngire icyo nigezaho. Ariko nk'umuntu utekereza. Sinari gutangira kugira icyo nkora ku giti cyanjye mama wanjye akiri mu nziva. Nabanje kumwubakira. Ubu noneho nubwo nkora sindi umusore uvuga ngo narongora kuko sinarongorera iwacu. Ngomba kwisuganya nkiyubakira. Nkegeranya ibikeneye ngo ngire urugo. Ariko neze. Nansubira mu buzima bwawe nkaho ntabuzi koko. Ibyo byose nibyo natekerejeho. Numva ko ntakwiye kukubangamira ngo nkubuze kujya ku kazi keza ubunyasumo. Kuko sinaka kubuza.
ngo nkubonere nibura kimwe cy'agatatu cy'umushahara bagiye kuguhemba. Mbunezere kiraho kuvuga amagambo mabi. Uko nukuri nkubwiza. Iyo ngira ikigo nk'icyo kigiye kuguha akazi cyangwa ntagira data ugifite ntubugiye ahandi. Neze rwomba wariye ko asuma asuma utashari wanjye ceceka mukunzi ndakwinginze tuza wirira sibyo ndagukunda kandi cyane niyo mpamvu natekereje ibyo byose ugenda uzitware neza mu kazi kandi aho uzaba uri hose uzajya umenya ko urukundo rwanjye rukuri hafi sibyo yego nanjye ndagukunda neza ndabizi shiri ukuri biranyuze sinjyanywe nuko mbona ntacyo umariye nuko ngomba gukora nawe ugakora tugafatanya kwiyubaka ikindi rero asoma niba wibuka neza tumaze imyaka ingahe dukundana nihindwe neza iyo niyo umaze unkunda ariko urebye njye maze nk'icumi ngukunda sinabihakana kuko hariyo wamaze waratinye kubimbwira niko kuri ariko rero nanjye nagukundaga bucece ubwo wenda itatu ya mbere tuvuge ko twari tukiri bato cyane tutaraha agaciro urukundo duhamana irindwi yego muri iyo myaka yose rero nagize ibihe bishoboka byo kuba ndi kumwe nawe twenyine sibyo hari ubwo wazaga iwacu nta wundi muntu uhari cyangwa nanjye nkaza iwanyu nta wundi uhari hari aho mbeshye ntabwo ubeshye ni inshuro nyinshi cyane hari ijambo ryigeze riva mu kanwa kanjye ntari kubwira ryaba ryerekeranye no gushaka gukoresha imibonano mpuzabitsina ntabwo nkubeshye si uko ntigeze nkwifuza kuko ndagukunda igihe cyose mba nkwifuza ariko ndakubaha kuko ngukunda kuko nzi ko hari igihe gikwiriye cyo kuzakubaza ibyo bintu none mukunzi wanjye uragiye ugiye mu mujyi umurwa mukuru uhuriramo uruhurirane rw'abantu baturutse imihanda yose bafite n'imico itandukanye njya numva banavuga ngo uwo mujyi ugendwa n'abawuzi asumuta mukunzi wanjye ndakwinginze ntihazagire ugushuka ngakwangize kuko nibibaho umunsi nabimenye nzarara nirangije neze muteze yombi mbwiye amagambo akomeye cyane byari ngombwa icyo nzi ni uko nanjye ngukunda kandi nkaba nkubaha ku buryo nzakubahisha kandi nkihangana nkagutegereza ngaho rero mpobera ngo usezere mukunzi wanjye mpoza ku mutima ugiye kure ariko ndi hafi kuko utuye mu mutima wanjye rwagati nkwifurije amahirwe n'imigisha ndakura neza numva nashaka kundekura sinshaka kugenda none se turaraha ku muharuro wanyu shebe wow ni furahanzi cyangwa ndarote haguruka umpobere se nyine ubundi ureke kwirya aho ngaho suwe haguruka umpobere tishimye ariko se ni wowe cyangwa mbanze nshishoze neza hindukira ndebe dore umwana furasimbye mfate ubu se ni wowe kweri ariko wagire kagukabya tishimye ubusa urabona narahindutse ye nta gukabya kurimo niba utarabona umugabo ubwo abasore b'ubu ntibareba nabuze n'uwo nirira mwana none ngo ndabona undya genda senye ntiwamuburi hese n'ukuntu wabaye mwiza uraka si nkubeshye ni impamo y'imana ubu nibwo usa n'umumarayika ureke kera utarabasha kwigurira amavuta yo kwisiga erega iyo umuntu akora ifaranga agomba kugerageza kwikoraho ntase nk'uko yasaga akiri ku ntebe y'ishuri ntawe urabyumva cyane byumva cyane rwose urakeye umva ko bavuga ngo iki umva urakeye pe bite se shamakuru yawe ni meza utaruherutse no kunyandikira wari ugiye mu biki uzi ko nakwandikiye gatatu kose utansubiza nanjye nkakureka telefone yanjye barayibye sha nayisize mu modoka nje nsanga barayinyarukanye ariko se wacyana we wibikaho amakuru nk'ayo ukicecekera kweri usigaye ufite n'imodoka narayiguriye ariko witonde
Umbisa hari kindi mvuga ngiye se. Nuko nziko ari abakobwa bazigira baraziguriwe n'abandi bagabo babarayahaze. Ngiyewe furaha narayiguriye mu mafaranga yange nakoriye. Erega ni mu gihe twarangije kwiguhita ubona akazi we ntabwo watinze nk'abandi. Amakuru se we tuyishi ko nsanze kakuri. Mfite akazi kenshi sha turi kwitegura igenzura ha mu kigo cyacu kandi umucungamari dufite ni mushya. Hari ibyo ngomba kubanza gutegura. Abana baba barasanze inzira ziharuye sha. Uburayo buri kigo cyasurega. Cyane rwose. Hagati ariko ngo ufite amakuru mashya. Umenye uri bihite witura hasi. Ntumbwire ko ugiye kurongorwa tushime we. Nukuru ntanze nahita nshakaho nishingiraho singiye ho kubesha. Ariko se nta kindi mpa mutekereza. Ikindi kiyese sha. Kamashuri twayarangije. Gusange sindarangiza di. Ubu ndi kwigiya kuri. Ngomba kandi kuzaba docteur muri economy. Simvuze ko nanjye nta kwiga ariko akenshi umuntu arangije kaminuza igikurikira no kurongorwa. Birumvikana nyine nawe mubonye sinamwanga ariko ntabwo ariyo nkuri shyushye nakubwiraga ngo ufitiye. Ngahumbwira nyine nti yese. Nkurikira nyine nkwereke. Urashaka kunyereka iki tuyishi? Neze Karame ubaye iki mwana wa kutashye kuri aya manywa bidasanzwe. Humura nta kibazo mfite mama. Humura rwose ukaba utashye kuri aya manywa. Hari amafaranga nasize hano ahubwo kandi ngomba kujya kuyabitsa kuri banki. Nzanye umugenzi wo muri izi nce rero ndavuga ngo reka nce mu rugo nyajyane. Awi nari ngize ngo warwaye mwana wa. Ariko ntugahora ufite ubwoba mama. Ibyo urumva bishoboka koko mwana wa? Ndi umwana ukuzere gutekiguye muziko mama. Nukuntu njya mbona ukubanura iyo pikipiki wirukanka amasigamana. Tekereza ariko ubwo wajya ugenda buhoro wa mwana we koko. Mama nawe rwose urasetsa rwose. Gikubanura gute? Wikubanura gute? Nabi hari ubwo wikubanura mutima ukamvamo. Oya mama kandi abantu b'ino bose bankunda ngo mbatwara neza. Uzi ko hari abari mu kazi nka batatu hariya batajya batega n'umumotari iyo bamuze bagenda n'amaguru. Ubwo bakunda ibiguruka wanyura hasebya nawe. Reka ndebe ayo mafaranga rero njye gupagasa mama. Reka rwose ngende njye gupagasa. Maze ubanze unywa gatobe nari nakubikiye karaho mu kajagi ku meza. Oya ndakanywa nimugoroba n'ubundi rega n'icyo wakarikiye mama. Wagiye ukanyoye wa mwana we kugize amahirwe ukaza kare cyangwa barumuna bawe nibaza bakagukize. Uraza usanga bakinywereye. Neze garuka hano gato mwana wa. Ntuninze na kereza umukiri umpamagaye mama. Singutinza yewe ngwino rwose. Mama naje. Kumubiye ni ibiki mama? Iyi tariki ubu ntuyibuka mwana wa? Mama rwose iyi tariki ujye uyihorera. Ndayibuka ariko iri mu matariki mo batamfasha. Ndabizi ubu niyo mpamvu utagiye mu murima. Kuri iyi tariki nabuze so ariko ndamushimira cyane ko yansigiye umuhungu w'intwari nkawe. Murumuna wawe na bashiki bawe babiri bariga kubera wowe mwana wanjye rwose. Ndabizi mama. Mba mu nzu nziza kubera wowe nzu wanyu bakiye. Waratwitangiye mwana wanjye. Ureka kwiga ubwo njye nari nararwaye narataye umutwe. Ndagushimira mwana wanjye. Uri mama. Ibyo nakoze byose ni inshingano zanjye zo guhagarara mu mwanya wa data utakiriho. Ndagushimira ariko. Ndagusabye mama wanjye udatekereza umugabo wawe cyane ukongera kurwara mu mutwe. Mama, ngaho ndeka njye ku kazi. Turaganira neza nimugoroba sibyo? Kandi ndagukunda mama. Nanjye ndagukunda cyane mwana wa kandi mpora ngufatira iry'iburyo. Simbyumva tushi. Ushobora kuba inyumvisha pe. Ndumva ushobora kuba ndoto.
Oya mwitegereze neza. Na smutu mukobwa mwiza warishira abasore benshi umutima turiye ku ishuri. Sinjemera nange mugomba kumakazi hano. Bakaguye rwose. Nawe marayika batatu turabatwuzuye. Yego sha, inshuti zidasigana. Cyangwa wa marayika batatu akazina twahimbwe na wa muhungu ninde harya we munyibutse ni. Ni pore wagukunze sha. Yagira ngara rikocoye ukamutera indo akoje kishibe. Nubwo yaduhimbye akazina kagafata rero abakobwa basa nabo barayika basatse. Ubugiye kundisha imbavu nange nashize. Nibutse atishima uraho awingira Pauline. Maze agahagarara nk'umusirikare. Ubundi akavuga ngo yeshe yongere atinyuke ndamumera. Asumuturi ukawe. Nabi joki bagirwa ibyo bintu. Umva. Muve muri ibyo byo kwishura imumbwira ibimbonye simbyo. Nabwo ndabyumva pe asumu. Uhukora hano kuva ryari? Ariko se sinakubwiye ko ngufitiye amakuru ashyushye. Inkuru nakubwiraga ni iyo ngiyo nyine. Ni umukozi w'iki kigo cyacu. Ashinzwe imari n'abakozi. Maze umushahara wa mbere narawumaze nawe urabaze. Biga abakobwa babi we. Uhuko mwankoze ibiki? Iki se? Ubwo murumva tukiri inshuti? Cyangwa mwashyize ku ruhande? Kuza ugakora hano kwezi kose kugashira ntarabimenya? Oya nawe furaho ya wiza nibyo kabisa. Akiriye telefone yanjye. Akira. Akirurebe ko ntakwandikiye nkumenyesha ko azaza gutangira akazi hano. Akira. Aha, tishime yarangobotse shafura. Munshimirire n'ukuri. Nari maze kwiheba, narabuze akazi neza neza. Nasabye akazi mu mabanya wacu mu cyaro, ku murenge, ku karere hose nkuri ibizamini. Ubase bambwira ngo uzaze gukora ikizamini ntajyayo nguru wa kabiri. Ntajyayo nguru wa kabiri. Mbese nawe uraga ndu wa kabiri. Awo we. Ubwo rero nari nakoze ikizamini mu murenge wacu ntegereje igisubizo. Ariko nawe nkeka ko nzaba uwa kabiri nk'ibimenyerewe. Tuyishime uyu. Uyu rero niwe rimwe wamamagaye ambaza amakuru. Nge nawe bimbaza bimwe bisanzwe. Mubwira ko nabuze akazi. Humvikana. Cya, ngiye kubona mbona nyoherereje ibaruwa impa akazi. Ndatungurwa. Tushi, koraho. Koraho rwose. Uri umuntu w'umugabo cyane, uri inshuti nziza. Ninge bize furaha. Ariko asumuta nawe ni umukozi mwiza fura. Kandi namubwiye ko atagomba kurangara. Agomba gufatiraho kiga kaminuza. Kandi nareba neza. Azahabonera n'umugabo da. Umugabo? Icyo umugabo cyo cyarakemutse. Reka da. Mwembi murabizi ko mfite fiance. Kandi koko. Apo, iminsi ibaye myinshi numva garabivuye amasomo. Ariko se nibonera umusore wo mu mujyi urifite nyine warigwije. Rero uzakomeza umukunde kandi uriho mu cyaro. Yajya mu Burayi cyangwa se muri Zazi aho ngaho byatuma ari ku mukunzi wowe. Aho najya hose nge ndamukunda twishime. Erega nivugiraga nzi ko uwo musore mwabyirukanye umukunda cyane. Namwe rero murabyumva ubwo abamarayika batatu twongeye guhura no kuzajya gusura Sumuti wabo akatwereka n'uwo mukunzi. Yego sha. Ahubwo uzadushyire mu modoka yawe tugende twishime. Papa n'umuvandimwe wanjye bakwishima cyane pe. Na furaha arayifite ntiwayibonye. Yego. Fura urayifite. Na yobonye cyane. Cyane rwose do. Reba na ko nta kindi itwara. Nagira na uguri ya wahubwa. Oya, aya ngiye rwose iby'imodoka ntibiri mu byihutirwa nkeneye. Ndabinginze we. Tubyutse ubucuti bw'abamarayika batatu. Tujye duhura, tuganire, dusangire, twishime. Icyo gitekerezo ni nyamibwa. Nizirwa byagenze bite byagenze bite neza urandeba neza neza ninjye rukundo inshuti yawe ureze wambimbere sharku wamenye wambimbere urumva uwagisha inama yayigisha wowe nawe kandi nta namugira urabizi uhuro arankoreye nta kindi imana izabiguhembe neze neze rwamuvane niki kuko nagukoreye ikibi uva ruku ndakumva rwose muteze yombi ungiye kuba ntacyo bikimariye ngo iki urumva igendere yera yera ariko nyagasa irama wangi urya mugoroba iyo menya kunyoshya zirere
Mama wawe na barumuna bawe ndi bagukeneye koko ubu se nshuti zane tujye gukeneye mwebwe mwebwe nawe nange nawe rukundo rwose nyinera ntubo waranyeheje rukundo wi ubu nakumviye kubera iki ruko ariko se nakoze iki koko nakumviye kubera iki ni gute rase mukobwa nkunda agasanga abanya mu kibuye mama para Umuhemu ariko se neza ubu koko urabona utitwara nabi urabona utitwara nk'umwana koko umuhemu ariko mama wambwira icyabaye cyatumye wumva ubuzima bwawe butagifite agaciro mu maso yawe azutse yakuze barabutwaye uko kwasa umutaka barabutwaye kandi byose n'ukuri wowe kubera wowe n'iki ariko se ubwo ibyo uvuga ubifitiye gihamya koko neza ese rwa nshuti yanjye kuko watuje ifitiye gihamya nayifite rwose kubona muhamagara akanyitaba akambwira ngo mfite akazi kenshi ngo turongera nimugoroba ese icyo ni ikibazo ubwo hari mu gitondo nka saa biri namuhamagara bugorobye nayifata namuhamagara saa tatu z'ijoro akambwira ngo aracyari mu kazi ko tuzavugana ejo ubu umunsi wa mbere nsubye icyo ni icyaha bukeye bwaho muhamagaye bigenda biryo iminsi ibaye itatu yarananiwe kumvugisha ari ukubera akazi koko urumva ari kumwe na rero nsubye none se neza niba undi mwana afite akazi kenshi koko mwihanganiye ko nahuka zawe Umva Alo Muhu Ndiho mpamagaye izi saha koko uziko narigeze ngo ninezerwa Niwe umenyereye ko guhamagara aya masaha rero Sha Mfite ubwoba ko yandakariye uko sinkibasha kuvugana nawe Natangiye akazi muri ino minsi ahita hatangira igenzura None ndahatagangariye pe Binsaba gukora cyane kuko mbazwe n'ibyabaye ntahari gataha ijoro nkanazinduka kugira ngo nitegure neza gakoresha niko kagukuye iwanya umusaza asa ameza atesha nizere ko wibuka ukamumenyera ibiryo byesha utazateshuka akarya umunyu cyangwa amavuta akongera akarwara ahubwo se ugira ngo ngiye sinsigaye nagiye kuri regime nkawe ubu nanjye nirira nk'iby'abadiyabetike Na akazi kawe na twa turo tubiri wigirira guzasigarana kamwe. Sheri wawe ejo bundi niwe wantwaye angejeje hano aransetsa. Harambwira ngo nibukaga ko twaye umuntu kuko yumva agasa n'uwicaye kuri moto wenyine. Ariko nawe arasetsa ye. Ariko ntabeshya da. Ni wowe wanyitagaho none warigendeye.
asigaye muhwa n'umuyaga. Jye urakurya wa mwana we. Sha umuhuza ndananiwe. Mbega akazi. Gakoresha ora kifuza gasumu, gakore rwose. Umukanya ngomba kubyuka kugira ngo ngereyo mbere yabo bagenzuzi. Ariko igenzura nirirangira nzahita nsaba konde nze kubasura. Ndabikumburiye pe. Ubwo se nitwe buzabukumbuye cyangwa ni bivuge se nyine. Wimumumbuza sha. Kutamubona nibyari binyoroye none hiyongereye kutumva n'ijwi rye. Akazi karamuntwaye pe. Kandi ugire kanguha n'igirya hari inyone bitangana. Asumo, ntukarindire ko nezerwa ari uguhamagara, nawe ujye umuhamagara. Kuko se wenyine ugukeneye nawe uramukeneye. Ariko ni ukuri nageragezaga pe. Uretse iyi minsi y'akazi kenshi. Nyine, rimwe na rimwe arampamagara nkaba nayitaye. Naza ngasanga yambuze simite muhamagara kubera akazi. Nkataha nijoro. Uretse ko ntazi uko byamugendekeye, telefone ye ntiriho. Atajya kuraho telefone se. Simbeze umuho. Ejo ahubwo uzinyuze iwabo wansuhurize sha. Mbese kugira ngo umenye n'amakuru ye. Ibyo nabyo. Gushaka amakuru bindekere ndabizi. Kandi uzamumbwirire ko mukunda. Ko ari akazi kamereye nabi. Mbese igenzura nirirangira nzahita nza kubasura. Ibyo kumukunda umuhamagara ubimwibwirire di. Ni gitumye turebera umupira se papa? Umupira sura kuruta mwana wa. Nuko nzi ko ukunda. Icuranga twiganiye n'ubundi ari amakipe sinyakunda. Nuko reba gusa. Agwashamaje. Ko nakuze mbona ukunda umupira se, naringize ngo ndakurogoye. Oya. Nubwo wakundaga ariko ntiwakubuzaga kunyitaho papa. Naringize ngo. Ese wazanye akarahuri nawe ukabaho mwana wa. Oya papa, nta divayi nshaka kunywa. Ikimbuzi bitotsirega, kandi ndashaka kuryama ngasinzira nkumva uko mbaye. Igenzura rirasa n'irigiye kurangira, hasigaye utuntu dukeya sumuta yakwifasha rwose. Ryoherwa ahubwo papa. Warakoze mwana wa. Warakoze rwose uzi kwitegereza. Wanshakiye umukozi w'umuhanga. Uriya mwana arashoboye rwose. Ahubwo yarakwiye nk'icyumweru cy'ikiruhuko papa. Mbega akazi. Uzi ko yasaga n'urara mu biro. Igenzura nirirangira. Papa uzamuhe konje. Ahubwo tuzanamwongeza umushahara. Uriya mwana ni umukozi yabyitwayemo neza. Kandi aratuje. Nibuye ni bariya bakozi mbashaka mu kigo cyanjye rero. Papa erega namuzanye mbizi neza. Asumuta twiga yari umwana w'umuhanga. Utuje udakunda gusamara nk'abandi bakobwa. Ibyo byari ukwiga gusa papa. Niyo mpamvu akora akazi ke neza rwose. Konje susaye muha papa. Nukuri nawe afite papa we wenyine. Niwe wamumenyaga. Ubu rero yamusiganye na murumuna we gusa. Ntanyiragira harya. Ashwi, twabaye inshuti tumaze kuganira tugasanga duhuje ikibazo papa. We na murumuna we rero papa wabo yabareze wenyine, mama wabo amaze gupfa. Umubwira yisabe tuyimo yazajye kureba uwo musaza. Urakoze cyane papa. Nanjye rwose ndasaba iminsi nk'ibi nduhuke. Naramufashije mu igenzura ndumva naniwe cyane. Ese urumva mwayifatira rimwe tuyishe? Uzayifata avuyeyo cyangwa uzabanza azagende nyuma, sibyo? Nta kibazo. Mana mbabarira. Mana mbabayunginize umwana rwose. Mana urabizi neza rwo imfura yanjye. Ihangane mukecuru. Imfura yanjye niwe data akaba mama. Akambera n'umugabo. Ihangane n'ukuri mukecuru. Ikomeza utarwara sinabona uko mbarwaza mwembi. Nihangane ikize mwana. Nihangane iki wa mwana we. Ko twageze mu rukerera. Bakamuhururana bamujyana. Uko bureba aho amasaha ageze tutaramubona.
ubu turamubona gihumeka koko. Impanuka yakoze ntiyari yoroshye wa mubyeyi we. Gusehangane dutegereze. Umwana wanjye mu buzima bwe sinigeze mbona ngo inzoga na rimwe. Ni iki kuko cyamuteye kuko satana atera kwinshi? Yihangane rwose. Nanjye natunguwe no guhamagarwa n'umusore bakorana harya ku iseta. Ambwira ngo nintabare Nezerwa arasaze mu kabari. Mpageze kuko nsanga asa n'uwasaze. Abantu mu bandi ni mabi koko rukumbi. Wabona bandogeye umwana rwose si gusa. Wabona barabonye amaze kunyubakira inzu nziza kuriya bagashaka kumuntwara. Ariko Imana irabareba bihorere. Ariko se ubu iyo baroga njyewe ntibampeye kure kuko we ntiwacika hatagira ukumva kuko mukecuru babara rwose ndakwinginze. Ubwo urumva bireba iki koko ko Nezerwa wanjye ntiyigeze anywa inzoga na rimwe rwose cyangwa ngo numve yayirarikiye. Umwana wanjye yavuye mu rugo mu gitondo ari nta kibazo afite. Ni gute yagiye mu kabari akanywa inzoga atarabyigeze akamena amacupa y'abandi yarangiza agatwara moto atazi yajya kugeza imubirinduye? Mana wanjye mana yanjye rwose nakumira rwose. Burya rero Nezerwa amaranye iminsi ikibazo ahubwo ntiyakivugaga. Ayiwe Rukundo we ntubimbwire. Umwana wanjye se yaba hari uburwayi bukomeye afite akaba yarabimpishe? Nta ndwara nzi nyine arwaye ariko nyine indwara yarayirwaye. Abana b'ubu mwabaye mute koko? Gusa umbwiye iki nyine? Kuva se umuta yagenda sinzi niba utarabonye uko Nezerwa yahindutse mama. Sumuta indwara yamuzonzerera akagera nubwo ahindura imyitwarire niyo urukundo no kutakira k'umukunzi wakorera kureshya. Ubwo uriya mukobwa wa Kabenga niwe ugiye gutuma umwana wanjye anshika? Umukobwa ararengana. Ubwo none hafata telefone yawe umuhamagare umubwire ngo umwana wanjye ashiremo umwuka nawe wamushizemo. Koko uri kuvuga n'ibiki koko mukecuru? None anyicira umwana dore ahubwo murumuna we arampamagaye. Alo alo Ruku uraho umva we, hari amakuru wamenye ngo umbwire uko bimeze? Nuko byagenze sha, ubu turi ku bitaro bikuru mu mujyi. Bahise batwohereza, mbese ijoro ryose twariye tugenda mu mbangukiragutabara. Yesu we, ameza tete. Aha, yeye kuva twahagera abaganga bamujyanye ntibaramugarura pe. Sha, reka mbwira sumutu uko bimeze, ko kuva nijoro yamushatse kuri telefone aramuhura. Mbese yari yanyohereje iwabo kumureba, hageze masanga abana abonye. Bo bambwiye uko byagenze. Mubwire sha anadusure. Adusura iki? Kaze kunejereza umwana umutwe. Kugira inama rero, wareka kwivanga mu rukundo rwa Nezerwa na Sumuta mukecuru. Reka ye. Ureke amusure. Wikwinyibiriza cyane. Abaganga bavuze ngo uhame hamwe. Ufite inyota. Reka nkuzanire amazi. Gakira amazi. Wihangane no kuyagwesha ikiyiko. Ntiwemerewe kwinyeganyeza. Nibyo. Asama. Ongera. Urakoze. Urakoze. None se uko wanditse bizagenda bite? Umurashire. Umuganga ugukurikirana yambwiye ko uzakira kandi vuba. Yewe. Numva mbabara umubiri wose. Ako ndishimye ko ndi iruhande. Wakoze kumva hafi.
Ngaho rero wivuga cyane. Sibyo? Kandi wikunyeganyiza ndaje. Uruce kugenda. Uruce kugenda. Wirira yewe, wirira. Nubizi nta handi ugiye. Urashaka kuririraho nakureba. Uya sindira neze. Kandi amarira ashoka nyareba. Neze. Mbabarira. Asa. Wirira. Wirira kandi ubona nziritse. Nashobora kuzamura akaboko ngo nguhanagura ayo marira. Wirira ndabigusabye. Wirira rwose. Ngusabye imbabazi yakubayeho byose ni njyewe. Kwirenganya. Rukundo yabimbwiye ndemera ko mfite amakosa pe. Ariko si njyewe. Ugira icyo wishinja. Sinakukwanga neze. Nakubwiye ko ngukunda ku buryo igihe cyose mba ngutekereza. Iminsi yose naraye nakuvugisha. Ngira ngo naraye mfite umunezero. Nabaga mbabaye. Mbabajwe ko ntashobora kukuvugisha. Ubiriya manuka iyo guhita na koko. Ariko ubu nsize neza. Sheri. Ndahora ndabyumva. Uretse nkajya kuguhamagarira muganga koko. Uko ngiye turi kumwe ntazigera gusiga n'isegonda kugeza ukize. Akaboko umubiri wose nashije. Umurongo ufite konji. Kandi nirangira utarakira nzasaba indi. Rukundo yagiye gusaba konji azageze kumwarabirize gusa. Ubundi nkugume iruhande. Ihangane Sheri. Akoje. Ndacyari hano muhu. Hii. Ndacyahari nibwo mvuye koga papa. Igihe twahuriye igiye kwibagirana no warucyoga muko. Uri kunyuraga ariko. Ugira ngo se nahise njya koga. Ku mukobwa yampamaga akantu hari umwanya wanjye wose. Kututamumpaye ngo tuvugane ko nkumbuye umwana wanjye. Wagiye umwamagazi yawe ariko papa ntuyifite. Ariko ajya kohereza ya mafoto umuherezanya kuri telefone zanyu. Maze unyereke uko ameze muri uwo mugi. Sibyo di? Ndaza kuyamusaba papa. Ajya asura umuhungu wa mukapa azi kase ngo amenye niba yorerwa di. Akazi karamukundira. Umva papa ariko. Ubwo urumva wabwiza sumuta gusura nezerwa koko. Hari ubwo yagira akazi kenshi da birashoboka. Ako kazi kamurutira umukunzi umukobwa we bwa cyaha karetse ndamuzi. Ariko sumutari nahamagaye twankerereje. Niyo mpamvu nikundira nezerwa. Ntago ajya yica isaha yahanye n'umukiriya. Uriya mwana rwose n'inyangamugabo nicyo mukundi cyane. Ntampara nifuza ko ibyo na mukuru wabitaye byabo by'agahara umuhungu. Ariko ubu muri barakundana by'ukuri papa. Aha, abo bo ndabazi ntimugira gahunda mwana wa. Si twese ariko papa. Ndahazirekeraho Shiri. Hasigaye mwibiyiko bibiri byo yinjirageze. Ko ngushimiye wari ki yasumo. Ako ndo mufite isereri. Gahoreka nkuru umusego wawe ndi kuryama neza da. Ndashaka kwege ku musayaha. Ariko Shiri, nakurwara cyangwa no guprofita. Nawe. Gahoba wegamye hagati rero nze mwicare wegamye uko ubishaka. Ariko mbega umurwayi w'umutesi. Ndumva dusuwe da. Aho ni bande se ahubwo komanzi. Simbizi. Wowe gamya ku musegondaje maze cyo kumusaya ushaka mukunzi, sibyo? Nta kibazo. Wow! Urakoze kunsura we. Asha nta kintu kuri. Nta cyo bitwaye rwose sumu yambi umukuru. Ni meza. Muri koroherwa. Ameza ateze. Sha araha tarangwe. Ega mana Sheri.
Urumva wegamye neza noneho? Negamye neza shiri, nta kibazo. Okay. Itegereze rero nkubwire abashyitsi badusuye. Oya bambwire nta kibazo. Nubwo ndi kwa muganga ariko muri aka kanya numvise mfite umunezero udasanzwe mu mutima. Oya ntabwo bagomba gukomeza kubabara. Neza. Abakobwa babiri rero badusuye. Njye nawe dufitanye amateka. Amateka kandi se. Twari inshuti zidasigana tukiga. Ariko se kusakuriza mu rwaso. Seri ndagusakuriza ra. Yewe si cyane. Watinye kwivugira se. Wanze kubyerera ariko urabyemeje. Neza. Ndakumva shiri. Nkuko mbikubwiye rero izi ni inshuti zanjye. Sibyo? Ushobora kuba warabumvise ukababona no ku mafoto. Ariko hari utarababona amaso ku maso. Byose natwe nubwo bita ububonye. Nyuma yo kurangiza kaminuza rero twabaye nk'abatandukana buri wese agiye iwabo. Ariko ubu twongeye guhurira mu mujyi. Uyu ni Tuyishime niwe wandangiye akazi akaba ari nayo muyobozi wanjye. Ariko tuzaguza amagambo make koko asa umuntu. Ubona ko turi kumwe n'umurwayi. Ndetse nkivugira. Ntegabanye. Data, urata sheri. Uyu nawe ni Furaha. Turi muri kaminuza bari baraduhimbye. Abamarayika batatu. Mbese tukigana twari inshuti baduhimbira iryo zina kuko ngo twasaga n'abamarayika batatu bahorana badatandukana. Kandi nibyo. Yewe murakoze kudusura, musa n'abamarayika koko. Tumye umukunzi wanjye yishima. Sinaherukaga kumubona yishimye cyape. Umurwayi ariko ntitwamumenye. Ntutubwiye niba ari musaza wawe, niba ari mubyara wawe, mbese nyine isano mufitanye. Ariko ye. Kubera ko ako kazina ka Sheri, shaka habaye rusange pe, hari abavandimwe bakitana, yewe nanjye hari igihe nkitana na papa. Nimutubwire kuko hari n'abita abasaza babo ba Sheri babatekesha. Muraje. Ko bakubaza ukandeba se, subiza abandi bantu. Kukureba no kugusaba uburenganzira bwo kukubura uko biri. Uburenganzira se. Uyu musore ndwaje yitwa Nezerwa. Si musaza wanjye, si na mubyara wanjye. Niwe utuma umutima wanjye unezerwa. Ni umujyanama wanjye. Reka da. Antera imbaraga zo gukora kuko aho ndi nzirikana ko nkunda. Nkaba mukunda cyane. Ni fiance wanjye. Ndumva ari ibyo. Nuko wabaye mu bitaro mba nkomye mu mashyi. Nezerwa wawe, twishimiye kumumenya ni ukuri. Neze, twishimiye kukumenya. Kuko mu by'ukuri iryo zina urivuga kenshi pe. Gusa ntabwo wigeze utwereka ifoto ye n'umunsi n'umwe. Wowe hariya wigeze ubona Fura? Hariyo yakweretse? Keretse nimboneraho kwirega. Asumu. Hari umunsi nakwibye agafoto ndakareba pe. Wahoraga umuvuga ariko ukanga kumutwereka. Nari nzi ko rero muzamubona mwaje iwacu ku ivuko. None mumuboneye kwa muganga. Ni ko Imana yabishatse ariko ari koroherwa basi. Amaze koroherwa da. Kuko mu cyumweru cya mbere ntiyaremerewe kunyeganyega kubera utwuma bamwambitse mu mbavu. Kare muganga rero yavuze ko ashobora kumusezerera agakomeza gukurikiranwa n'abaganga ku bitaro by'iwacu. Ni ukwihangana sha. Yewe turihanganye si byo Sheri? Yego turihanganye. Muryamisha noneho wisinzirire. Sha muryamisha arananiwe birumvikana. Asumu rero kwa muganga ntawe uhatinda. Tuvuye ku kazi turavuga ngo reka tukunyureho turebe umurwayi wawe uko ameze tunamumenye. Nuko nyine ubu ngubu turi bufate nk'aho tutamumenye uzafata kandi kanya umutwereke neza atarwaye si byo? Uvuze ukuri Tuyishime. Naho ubundi reka tubareke umurwayi anaruhuke nawe. Ni ukuri murakoze cyane pe. Murantunguye sinabona uko mbashimira. Oya ntacyo shaka. Sha murakoze cyane. Sheri ndabaherekeje gato rero sintinda. Yewe nta kibazo. Murwara ubukira. Murakoze. Wari uri he Tuyishime? Mana yanjye we, uzi ko wari umugonze neza neza. Iyi modoka ngwino uyitware Fura. Nkuko usubaye iki wa mukobwa we?
shaka uhagarara fura cyangwa kwa muganga ntiyajya kumerera neza we ako se kubarwariye mu cyumba cyihariye kandi yari isuka ihagije bikugenda ikibite niko fura ibyo nabonye nawe wabibonye ibiki twishi umenya nta maso ugira wowe njye ariko rero nsanzwe nzi ko asumuta afite umukunzi bakundana cyane niba ari uko yaramwiyegamije rero nabonye ari ibisanzwe kuko bamaze igihe kinini bakundana rwose n'imiryango yabo irabizi ikibura n'amikoro ngo bibanire kuko se uravugisha ukuri we wari waramubonye ku ifoto wowe se urabizi ko kuva kera asumuta atigeze atunga smartphone ngaragiramo amafoto ye keretse ubu yayiguze kandi nyirango yari ataramufotora kuko kuva yayigura ntaragi iwabo yagiraga agafoto ke ka pasiporo rero gatoye kakandi kabari gatoye kabikanye n'indangamuntu ye nako narebye nako nari nkamwibye mana yanjye ko najyaga numva bavuga ko abaha abakobwa basa na Bikira Mariya abasore basa na Yezu wabaremye ryari koko uti aho nagendeye fura hawe mana yanjye mbega umusore mwiza we fura nubwo arwaye adashobora guseka ari kumwenyura gusa wamubonye amwenyura fura wamwitegereje ariko ego ko fura uzi ko mu kanya gato nifuje kuba sumuta ngo nicare hariya yari yicaye uriya musore yagiye ku musaya wanjye ku bibero byanjye turebane mu maso nk'uko yareba agasumuta sha ni umusore mwiza byo kandi ubona tuje pe asumuta aratomboye pe ariko se ni gute Imana iha umuntu ibintu byiza ikabivanga kugira ngo imuhe ijwi ryiza kuri yari na mwiza koko Imana yabitekereje iti yabimuhaye nyine kandi irangije imuhana asumuta umukobwa mwiza nawe witonda ariko ufasha asumuta ukamugereranya n'uriya musore ubona ko umusore ari mwiza cyane ukuntu ye baba mana yanjye we fura uzi ibyambayeho uzi ko buriya atigeze ava mu bitekerezo byanjye kuva twahaguruka hariya yarafashwe rero ihanagure ariko se uburagira ngo turinde dutega koko mpabanangira bakuru dutega siki kugiye kwirebera uko ikipe igaragura indi nonaga n'amaso yawe turayihangamura ndakubwiye ngo kare agakipe kavuye mu cyiciro cya kabiri ejo bundi igashobora gutsinda iriya kipe ngira bakudutege shyiraho bitanu ariko urabizi uriho we ndakuzi sinakomeza kujya impaka nawe rwose oya ngiye nagutsinda reka iby'imipira tubyihure tuganire iby'ubucuruzi ahubwo aho ngaho ubucuruzi nyine none igitekerezo nari nakugejejeho hose ni uko twareba uko duhuza imbaraga tukagura ibikorwa byacu rwose maze iminsi mbitekerezaho umva rwose bizatubora kubikurikirana ngira amakuru gute se kwambuka umupaka ngo ngiye gukorera muri Afurika y'Iburasirazuba ndumva rwose bitazamo neza rwose uriho rwose ufungura amaso urebe ukuntu abanyenganda bo mu bihugu duturanye bajemo kandi bagatangira gukora bikagenda bityo natwe twambuke tujye iwabo dukore reka kebo nigeramo kandi birashoboka ibyo birashoboka rwose hari ubushake ntihabura ubushobozi da ahubwo rero wowe ntiwari ukwiye no gutinya kuko ufite n'umukobwa w'umuhanga wagufasha kubikurikirana wowe se ntufite umuhungu ntamufite ariko umuhungu wanjye rwose ntabwo ageze yinjira mu kazi kanjye yarabyanze rwose ntako ntagize arananira burundu ngo akunda kwigisha wanyumvira ubwo nibyo akunda nyine umva narabwigize ngo yige ibirebana n'icungamutungo arabigarama musaba kwiga iby'ubucuruzi ashwi atikura y'amaso ubu naramwihoreye rwose arigisha n'ibyo yahisemo gusa yanyemereye ko azagaruka mu gihugu akareka gukomeza kuba hanze rega burya iyo uhatiye umwana ibitamurimo abikora nabi ntabwo abikora neza rwose ndabyumva ariko rero reka duhuze imbaraga rero dukorane nabo bana tuzabahuze nyumvira wa mugabo w'umunyabwenge ye byatangiye ari uguhuza ishoramari none duhuze n'abana nyamara byaba byiza uriho icyo utumva ni iki none se umuhungu wanjye wize kwigisha ahuye n'umukobwa wawe wize ibindi ntabwo bahuriza hamwe bakazamura ibigo byacu byombi ubucuruzi bwacu bugatera imbere abana bo bose wa muntu we ubu nagenda nkabwira umukobwa wanjye n'umuhungu wa kanaka ntanazi niba hari undi yikundi ubwo se sinaba muvangiye koko ariko rero abana ni abacu gusa niba muganira waba utazi niba mufite cyangwa atamufite umwana wanjye turaganira ngira bako none se ariko kugeza ubu ntacyo arantangariza
Ako sinahamye ijana ku ijana ko nyine na umukobwa se nka tuyishima urumva yabaho gusa yaba yabuze iki se ariko rero umva watakubwiye ubwo ntawe jamayu do saha sinabivuze icyo payishinde dangira baku irari mbanyariye da mbanyariye uri horoze igitagase ese burya turaganira wowe wirebera n'umupira yewe rero buri ibintu by'umupira yewe by'umupira nane nana byibagiwe kuko icyo kibazo cy'umuhungu wangira amangagije rwose uri rwose unyumve unyumve rwose sinshaka kazandaruriza umukobwa ubonetse wese ngo nzaniye umukazana ariko rero ibyo no kwivanga mu buzima bw'umwana wa mugabo gute se ega n'umwana wanjye Tubabare rero twebwe turatashye nge n'umuhuza tudasanga umusaza yakinze tukaruhera inyuma dore ko tutatinyuka kumukomangira umusaza ntiyabakingira naho murara hasi navuge ko ashaka kujya kwiryamira kugira ngo abashe kuzinduka sibyo nibyo ndazinduka ejo ngomba kujya ku kazi kandi nkakajyaho ntakererewe wihangayika tuza tuganenda kujyana somo nanjye ejo nzajya mu rwa mukuru hari raporo nzajyana muri ministeri umbaye kuremba ngo ukoze mu ntoki rukundo we nago mu hagati umutima wanjye nanjye wari utuje ariko nizere ko wamusabye imbabazi neza no kuri wari udupfakarije umwana atarongora ntaza yasabye nibyo kuraza rwose yewe baba we nibyo se nazo yagusabye koko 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 Mana datuwa twese uri mu ijuru tugushimiye ko duhaye amafunguro yaho umugisha Amen dusabiye abatayabonye Amen ubiyereke ubavuburira amasoko yawe yo mu ijuru nabo baronke Amen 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 murye bana banjye kandi murakoze cyane umuho kugira ngo rero tutareshwe umubu ndarura ku isahani imwe dusangire kuko nzi ko hariya hirya bigiye kugenda Kamba nirira da. Ubundi rero asumute mwana wanjye. Ndashaka kugusaba imbabazi. Uramusaba imbabazi zikize mama. Ubwo ari wowe ugiye kuvuga ngo ntiwatetse neza. Araryoshye mama. Ese ute neze. Uwo mwana nari mukubite kwa muganga. Rukunda arabizi atahaba banana namukubiseta. Ngo guki mama. Ndiye n'umvugiye iki kuko biko byarangiye mu kecho. Nese sinakubabaje. Kandi ko waruri mu kuri kuko umwana wawe yagucika gureba. Kuko utabimbwesheri. Ese ni ibi cyubundi. Kose nari kwamvuga iki koko. Ngiye hariye twirira ahubwo. Narukoreye mu byeyi mwiza. Ngiye no kurukura koze. Ni mugume muri aho ngaho nje n'umuhuza twirira sha. Unagura imyaka sha. Katwirira. Nge sinarya sha rukuko. Nawe koko ntacyo wambwiye muri cyangwa ngo nuko wakize ukaburi muri twe neze birahagije nari nataye umutwe niyenza kumuhisi n'umugenzi biramukikana n'ukuri nibona sumuta nibuka ko rukundo yambwiye ko wagiye kunywa inzoga kuko wamubuze kuri telefone ibyo bose ndamusarana ariko warakoshije rwose yabyemeye ariko narabimubwiye rwose warakoshije rwose yabyemeye ariko yabyemeye kandi namwumvise ri kuko warumeze uhumekera mu byuma bikongerera umwuka utumva byari bigoye ku mubyeyi wawe sibyo bitse tuyishime uko umwe na papa wagenda arambira ngo uyu munsi nturi ubashe kujya ku kazi we namubwiye ko ntimereye neza nagenda agakora ikigo n'iki si cyanjye Nse na muri kumpamagaye muri iki gitondo we uzi ko aribwo nari nkigera ku kazi ngahita nsaba uruhushya Fura karame uri inshuti yanjye sibyo nzi kushobora kumbikira ibanga sinakuvamo rwose kandi nzi gutambitsa ibanga ari bicyane ko nta ubi nkuziho Fura kwihangana birananiye pe kwihanganira iki tuyishime kuva nabaho nitwa tuyishime narakunze Fura narakunze pe yashawiseka kuko
gukunda se si byiza we ntasoni biba byiza iyo ukunze ugakundwa ariko njye nakunze ukunda undi utikituyishire ngiye kuva nabona umukunzi wa Sumuta yanyinjiye mu mutima anyinjira mu maraso anyinjira mu misukuro anyinjira mu bwenge mbese ntaho yasize koko kugira ngo wemere ko ibyo nkubwira ari ukuri akira telefone yanjye nafashe telefone ya Sumuta mwibifotoye na nimero se ndazibika yanjye we twishi uribwa ko Sumuta ari inshuti yawe ndabise rwose niyo mpamvu mbirwaye gusa niba warakunze uriya musore ugomba kugerageza ukamwikuramo kuko urwamukunze ntirushoboka burya twavuze ko ari mwiza ngira ngo birangiriye hariya naho waramukunze we bikubwiye kuko narwanye nabyo bikanga mbese twishimye karame kuzi kakunda undi urakomeza kumukunda ngo bigende bite simbizi fura simbizi rwose oya oya rwose nizerwa na Sumuta barakundana cyane kandi bakundanye igihe mu by'ukuri babaye umwe nubwo batari abana ihangane nyine nta kundi uzi ko ariko ari nko kubona umugabo washatse ukamukunda umenya niyo mubona barabanye bitari kumbuza kumukunda fura ubi iyi foto nibyo Sumuta ndayitegereza umva ndishimye ako tuyishimye urwoye ni ukuri uzajya kwa muganga ubuse ko nta musaba Sumuta ngo amumpe koko ariko uzi ko uri umwana tuyishimye wamumusaba se ni umwenda ni urunigi ni amaherena cyangwa wibwira ko ari isakoshi ariko uribuka ko ari umukunzi we menya narasaze koko uzi ko izo nimero ze nibye muri telefone ya Sumuta nazihamagaye yakwitaba nkananirwa kuvuga nahise nkupa ariko ijwi rye nararyumvise riranshengera fura uyu tuyishi uyu rwose ibyo byikuremo nezerwa si uwawe n'uwa Sumuta erega ibyo umbwira ndabizi ariko simfite icyo mbikoraho kubera ikizi nibyo wishyizemo kandi wabyikuramo ugakunda undi uzi ko ariko iyo ninjiye mu biro bya Sumuta ngasanga bavugana aseka yishimye nsubira mu biro byanjye nkarira tuyishi karame uribuka ko ubucuti bwacu na Sumuta bwarenze bukaba ubw'abavandimwe ndakwinginze rwose wishaka gutokoza ubucuti bwacu ukunda umukunzi wa mugenzi wawe ese mama kutanyifuriza amahirwe amahirwe masa mwana wanjye utishimye ndeka ereka icyo kizamu ugiye gukora cyo gutwara imodoka mwana wanjye wikwe ko ariyo yishe so ubwo kuki umbwiye ibyo bintu nigire mu kizamini koko ntibijya bimvamo dufite imana ntukagire ikibazo mama ndabizi ko dufite imana ariko mwana wanjye sinabura akantu ku mutima ma ndakwenda ndagiye rero umuntu ndatahakare sibyo kandi nizeye gutsinda mu mwaka utanka zaba ntwaye imodoka natwitwaye ipikipiki yego rwose ni ukuva mu bwiza tujya mu bundi reka ngende rero sibyo se ngaho genda wibuke ibyo nakubwiye ibiki se kandi mama gutahakare yewe ariko ubundi neze karame mama niko mwana wawe ndakumva komaze iminsi nshaka kubikubaza nkabura aho mbihera ibiki se mama we n'uriya mukobwa mutegereje kubaka itaji mutegereje iki tubirimo mama tuzababwira vuba hano ukuri nimugire muvane ibyanyu mu nzira mwabana mwe njye na Kabenga dukeneye abuzukurerega mujye mubimenya sawa mama ntabwo batubirimo ngaho rero reka ngende ntakererwa mana ugendere imbere y'umwana ndabigusabye nuko mbimuhisha ariko kuva yakora impanuka y'ipikipiki asiga mfite ubwoba bwinshi yesu hey,
mana yanjye nyine ubaye icyo asumo none ndasaze ubaye iki ndagusakurije tuyishi mbabara no kuri ndenzwe n'ibyishimo ndagusakuriza wumvise inkunzi zose yes ushimwe yego jatishi shirwanjye itsindiye we itsindiye mana ishimwe mana ishimwe yatsindiye nyine n'itubyifuza we yatsindiye nye premiye gutwara imodoka shatishi Erega buriya nizirwa yari umumotari ariko nyine kuko atabashije kwiga ngo arangize dushakisha ikiri cyo cyose cyatuma ava ku rwego yari ariho akajya ku rundi uzi ukuntu yari umuhanga ariko Felicitation we ndumva nahaguruka nkagenda nkamuhobera ariko asusumo asumuta umva nyine nkubaze uri umukunzi wabonye akazi nahe Kigali yakwemera kuva iwabo ariko ntugashinyagure tuyishi yakabona gakuye hehe se Nyamara niba yabonye iyo perimi z'umuntu wamuha akazi Bifashe tuyishi mana we wamubyaye Mbese ko ndawameza amababa Ese nzagushima ntituyishime we Umva nyine nkubwire ceceka nkubwire Urumva hari umucuti wa papa ukeneye umushoferi Mana we ubwo se ntiyabashaka ko ufite uburambe tuyishi Oya Urumva yarasanzwe atwara moto Imodoka birasaba kwimenyereza Nana uko itwara muri uyu mugi. Erega nta kindi abantu babereye uretse gufashanya sumo. Eywe. Umva uko twabigenze. Yaza tukamutiza imodoka ya handi. Tukamutiza imodoka. Urumva akimenyereza ku buryo yazajya muri ako kazi amaze kumenyera. Yesu mwiza we. Akunda guhemba iki tuyishi. Nzaguhemba iki koko. Mana nyumva. Oya ntabyo kumwemba. Ndamwizeye ntaza gukoza isoni. Ni ukuri. Nezerwa fata vuba. Mana nyagasani. Umva. Kandi ni umuntu uzi ubwenge. Nyine nuko yigiriye ibibazo by'umuryango we bigatuma ahagarika kwiga atarangiza ibyo biroroshye reka nkugira sumu ndabijyamo ako kazi karaba kebyanze bikunze nange ndakora uko ashoboye mbimwumvise mwumvise ko agomba kukazaho ntiwumva se waragarutse asengira abako maze nk'iminsi na yose rwose narinze kukiri yoda reka da naraye nje ahubwo nyine nanyuze ku kazi kawe bambwira ko wavuye ajye muri iyi minsi ibiri ishize nagomba kugira icyo nshyira ku murongo nubwo ushaka akanya tugasangira rero izo wazanye yewe kundi bwo rwose nari nkwiye kwihangana tugahura ariko rero hari impamvu itumye nguhamagara rwose numvise ntabyihanganira ndakumva mbwira ngira abako none se uriho we alo wa waraganiye na wa mukobwa wawe kuri bya bindi twavuganye bya bindi nyine bijyanye n'umuhungu wanjye ibyo ntiturabiganira ariko nawe nakubwiye ko umuhungu wawe agomba gutangira kwimenyekanisha icya mbere ntiyabaye intangango umukobwa wanjye abamuzi urebye nanjye ntacyo ndabwira umuhungu wanjye ariko icyantangaje ni uko umukobwa wawe muri iyi minsi hari umusore yasabiye akazi wanjye uwo musore waba umuzira umukobwa wanjye tuyishime se cyane rwose kandi umwana wawe ntiyasabira umuntu akazi gahari ngo nkamwime sinabihakana buriya umwana wanjye agira umutima mwiza cyane ahora rwose ababajwe na bagenzi be biganye badafite akazi nanjye amaze kugaha nk'abantu bane biganye nawe rwose abana b'ubu rero nakete ko ari umusore yikundiye akakamusabira da umwana wanjye ntiyakunda umuntu rwose ngo abimpishe Oya ntibyabaho ngira abakunzi we. Karone yako kazi nzakamuhe ngirira wowe. Ugenzi ukamenya ko ari umwana w'imico myiza nta mpamvu yo kutakamo. kuko naba yampaye rwose nk'abaha akazi. Yabampaye mbona ari abana b'imico myiza rwose. Barakora akazi kabo neza zigushaka abakozi beza. Reka nze kumubwira mwohereze. Ndagira ngo urahirire ga nta kindi nshaka fura uragira ngo ndahire icyo ariko tuyishije tutazamvamo ariko hari cyo wirengagiza muko wirengagiza kuwe nasumuta muri inshuti zanjye mwembe fura ndakwinginze wakabyarawe nizerwa ndamukunda kandi ndamushaka nzakora uko nshoboye mubone ntahutaje asumuta ubwo se wamubona usutamuhutaje kandi uziko bikundaniye kuva kera tuyishije abasore ni benshi
uri umukobwa utamwaye ntiwaburundu gukunda ariko udahemukira inshuti yawe. Aba basore bose umbwira se ninezerwa fura. Aho kugira ngo uhemukira asumute inshuti yawe emera ushengurwe n'urwo rukundo wakunze umukunzi we kuko nanjye bimbayeho nakwihangana. Fura nezerwa namushakiye akazi mbere yo kugatangira uyu modoka yanjye ngo abanze yimenyereze gutwara imodoka muri uyu mugi n'ubu ni uyifite. Ibyo ariko wabikoreye asumute asinezerwa. Ubu njye ngomba kuba hagati tuyishi ari wowe uri inshuti yanjye asumuta nawe kandi n'indi kandi ukuri ndakuzi singomba kubogama. Ariko se hari urubanza ruri aho ngaho ubundi fura njye nakubwiye ngo nkunda umuntu kandi ngomba gukora uko nshoboye kose nkamubona namubona nabi namubona neza ikizima nuko mubona. Ariko se ubwo ibyo uvuga urakomeje koko tuyishi. Muri iki gice cya mbere cy'umukino twasaga n'abamarayika batatu wanditswe na Kubwimana Seraphine mwumvisemo Nezerwa mwakiniwe na Twagirayeze Evariste Asumta mwakiniwe na Karangwa Liliane Tuyishime mwakiniwe na Nyirarukundo Savera Uriho mwakiniwe na Niyitegeka Graciane Kabenga mwakiniwe na Katarebe Jerome Rukundo mwakiniwe na Mukeshimana Musa Furaha mwakiniwe na Mugeni Eme Umuhuza mwakiniwe n'Ingabire Mimi Marte naho Mukapasika mwamukiniwe na Mukamusoni Josephine. Umutoza w'abakinnyi ni Musaidizi Jean Dodi. Uwafasha amajwi abakinnyi ni Abukubahu ya Saint. Ni mugira ijoro ryiza. Thank you.